Turi mu ntara y'Uburasirazuba, mu karere ka Nyagatare. Turi hano Cyamazima ahari kubera inama y'urubyiruko. Ni inteko rusange iba rimwe mu mwaka. Igirana amakimbirane bigatuma abana bajya ku mihanda. Ngira ngo birenda no gusa ahangaha rwose dusubiremo kenshi, dufasha abana ndetse no tukita no ku miryango yabo, kuko iyo twigishije umubyeyi n'umwana babasha kugira ubwuzuzanye, kandi iyo bagize ubwuzuzanye wa mwana agera aho ava akagera n'aho agera, ndetse akamenya ko afite uburenganzira bw'umuryango we. Ndumva ikindi babajije, abo bana bava ku mihanda gute? Ndumva icyo ngicyo ubuyobozi bw'akarere bushobora kuba bwagisubiza, cyangwa se n'undi mufatanyabikorwa ufite icyo yabivugaho yabisubiza. Ariko uruhare rwa Empower Rwanda ni ukwegera umwana ndetse n'umuryango we kugira ngo tubaze. Mwakoze. Ubuyobozi bw'akarere, cy'abana b'abahungu n'icy'abana b'abakobwa byose birareba akarere. Kandi ndagira ngo nshime ko mu by'ukuri mwagiye muvuga ibibazo duhuriye natwe tubona abana bo muri ko ikiri mu bushobozi bwacu cyose muzakibona, ikiri mu bushobozi bwacu cyose tuzakibaha. Ikitari mu bushobozi Gusuzuma urubyiruko dukurikije gahunda ziri uko ziteye, insanganyamatsiko y'uyu munsi, uruhare rw'urubyiruko mu iterambere, message wabaha batanga uyu munsi? Urubyiruko, ariko muri n'abayobozi. Ubwo ko muri abayobozi mufite namwe inshingano. Umuntu wese watowe n'abantu, uko aba yumva hari icyo ashaka kubakorera. Turi kumwe nabo, ibibazo mufite mwazabegera, turi harahari hose, mufite uburyo bworoshye mwabegera kandi bakaba babasubiza ibibazo mufite. Murakoze cyane. Dufitemo abo twagiye duhugura bakazamuka bahereye no muri mutekereza gutangira, bafite ibikorwa binini cyane musanzwe munazi. Bababwira aho baturutse, tubaha ubuhamya, tubabwira uko bikorwa. Cyane, ndagira ngo mbashimire, ariko tunabatume twagira ngo uko muhagarariye bagenzi banyu, ikibazo cy'inda zidateganyijwe kiratugarije kuko twakomeje kubisubiraho, ariko reka tube buri muntu wese abe ijisho rya mugenzi we. Reka tukirwanye twivuye inyuma, kuko nababwiye ntangira, bariya bantu ni bashiki bacu, ni barumuna bacu. Tukirwanye kuko gihera mu muryango kandi kikugariza igihugu. Ndagira ngo twakakira na BDF. Murakoze cyane. Remarks zanjye za nyuma ni uko nsaba urubyiruko, twese turabizi twe maboko y'igihugu, dufite gukora cyane tukaba inyangamugayo, nibwo tuzagera ku ntego zacu tukiteza n'imbere. Twegereye bamwe mu rubyiruko bari baje mu nama. Andi batabashije kugera hano babyaye inda zitateganijwe, mbabwira yuko bakwiriye kwitinyuka, bagakunda umurimo, bakagira ubumwe, ndetse bakarushaho no gukunda igihugu, kubera ko kibateguriye ibyiza byinshi, harimo kwihangira imirimo ndetse no gushyigikirwa. Umwana waba afite umushinga runaka yateguye akaba yasanga BDF ikaba yamufasha atagize. Murakoze cyane. Nza naje ndamara amasa, ariko hari byinshi nagiye ntora nk'impanuro twahawe na nyakubahwa guverineri wacu w'Uburasirazuba ndetse na meya. Bagiye batubwira byinshi byatwubaka, batwereka aho amahirwe ari, ko tugomba kuronkera aho amahirwe ari. Gasana, meya w'akarere ka Nyagatare, intara y'Iburasirazuba, urubyiruko rwitabiriye inama hari inama yarusangije. Icya kabiri ni uko nk'ubuyobozi haba hari gahunda dufite n'abafatanyabikorwa zo kugira ngo dukomeze dusange abo bana, nabo ni ukukomeza kwegera izo nzego z'ubuyobozi n'abo bafatanyabikorwa, inama bagirwa bakazikurikiza. Amahirwe yabonetse ari ayo gusubira ku ishuri, ari indi mishinga, nabo bakayakira neza, bakayikora. Ubuzima, umwana iyo yatwaye inda atiteguye, ntabwo bivuze ko ari icyaha kuba umwana wawe cyangwa ko ari icyaha kuba umwana ukwiriye kurerwa. Ntabwo rero bikuraho inshingano z'umubyeyi asanzwe afite ku mwana. Umubyeyi akomeza kugira inshingano ku mwana. Ntabwo rero. Yaba agize ikibazo kimugwiriye, kimutunguye, ntabwo nawe wamwongera kumutererana, ahubwo inama ni ukubegera kurushaho, kubahumuriza no kuba Muratwumvira kuri 90.4, 89.2, 95.7. Njye nitwa DJ Clue, ndi mu ntara y'Iburasirazuba.